duhereye ku murongo wa mbere hari amagambo meza cyane. Hari amagambo avuga ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10 5 bari abapfu, abandi 5 ari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Umukwe atinze bose barasinzira barahunikira. Umukwe atinze bose, aha hantu nushake uhaca akantu k'akarongo. Umukwe atinze bose barasinzira barahunikira. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje. Nimusohoke, habaho urusaku ngo umukwe araje. Maze ba bakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira batoya, ntiyadukwira muyigurire. Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe. Abari bagize bate? Abari biteguye binjirana nawe. Muhore mukenyeye mu mitima, amatabaza hore yaka, Yesu atazaza akabasiga. Muhore mukenyeye mu mitima, amatabaza yanyu ahore yaka, kuko mutazi umunsi n'igihe. Aba bakobwa 10 ni umugani uvugwa ushushanya ubwami bw'Imana ubwo Kristo azabagarutse. Abakobwa 10 Bibiliya ivuze ko 5 bari abapfu, abandi 5 ari abanyabwenge. Ngo abapfu bajyanye amatabaza yabo, ariko ntibajyana amavuta. Ariko abanyabwenge bajyana amatabaza, bajyana n'amavuta mu mperezo zabo. Ngo nuko baragenda bategereza umukwe kwazaza. Igihe kimaze kuba kirekire, iminsi imaze kwicuma, ngo barasinzira. Hari igihe kibaho abantu bagasinzira bakajya mu gahuge bakihugiraho. Ngo nabo bagiye muri ako gahuge barasinzira. Ngo ariko nijoro mu rusaku, reka tukiri aho ngaho, hari ijambo rivuga ngo nzaza nk'umujura. Nk'uko umuntu atamenya igihe umujura azira, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzamera. Yesu azatungurana. Ngo ni nk'umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera iburengerazuba. Nawe tekereza, nimba bakubwiye ngo shushanya umurabyo, niba mu minota urabya waba umaze kuwushushanya, ngo niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzamera. Abapfu barabwira abanyabwenge bati ko ducanye tukumva amatabaza yacu arazima, mwakihanganye mukaduha amavuta. Imana ishimwe. Mwakihanganye mukaduha amavuta ko amatabaza yacu azima. Abanyabwenge babwira abapfu bati mwihangane ntabwo yadukwira, nimujye mu bahanjuzi. Mujye he? Mujye mu bahanjuzi. Mujye kwa pasiteri, wenda murasanga gikinguye, yongera batuze. Kuko muri uko gusinzira mwasinziranye ibyaha, muri uko gusinzira mwasinzira. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Bibiliya ivuze ko bose basinziye, ariko nijoro habayeho urusaku. Ngo barabaduka bakongeza amatabaza, ngo hanyuma abapfu basanga nta mavuta arimo. Yego, basanga bitwa ba Nyiranzihanejo. Dufite abantu bitwa ba Nyiranzihanejo, baba bazi ko ejo hari igihe, ejo hari igihe, ejo hari igihe. Nyamara umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo nta gihe kizabaho kundi. Ese wari ubizi cyangwa se uracyabizirikana?
ukamenya ko nta gihe kizabaho ukundi. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Uyu mwanditsi wa Zaburi we yaravuze ngo nta gihe kizabaho ukundi. Nshuti y'umusaraba nkwinginge nongere nkuhendahende mu maso y'Imana na ya Kristo Yesu, nta gihe kizabaho ukundi. Igihe ufite nicyo ngicyo, kukibyaza umusaruro ugikoreshe. Aba bakobwa 10 bategereje umukwe, bategereza umukwe kwazaza, bose bari guhimbaza kimwe, bose bari gusirimba kimwe, bose bari kubwiriza kimwe, bose bari kuririmba kimwe, bose bari kuvuga indimi kimwe, bose bari bajyana muri repetition bigakunda, bategereje umukwe kwazaza. Bose bahabwa amasezerano, bategereje umukwe kwazaza. Ntabwo itinya kukubwira ko izakugirira neza, ni ukuri kw'Imana. Ariko nubwo ikubwira ko izakugirira neza, umenye ko mu mperezo zawe nta mavuta arimo. Nubwo ibikubwira uvuye gukora ibyaha. Reka nongere menda bagenzi mbabwire ngo nta juru ry'abanyabyaha rizabaho. Umuririmbyi wa 81 mu ndirimbo z'agakiza iravuze ngo abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera, ngo ikindi babikiwe ikamba ry'ubugingo. Uwaririmbye iyo ndirimbo iravuze ngo nanjye umunsi umwe niringiye kuzakijyamo. Nimba abantu bazajya mu ijuru bazaba bambaye imyenda yera, iyo wirebye usanga wambaye imyenda isite. Ese ko hari igihe agahuge kaza abantu bagasinzira? Niba usinziye usinziranye iki? Niba wicaye wicaranye iki? Ko hari amakorari menshi atari kurepeta muri iki gihe kubera insengero zafunzwe, ko wicaye wicaranye iki? Ko hari abavugabutumwa benshi batari gukora muri iki gihe kubera impamvu zabo, ko wicaye wicaranye iki? Agahe k'agahuge kajya kabaho, ariko se nimba agahe k'agahuge kajya kabaho wicaranye icyo usinziranye iki? Ngo hari abakobwa 5 babimenye ngo basinzirana amavuta mu mperezo, baravuga ngo ntawamenya. Twamenye amakuru agwa mu matwi yacu, twumva ko azaza nk'umujura. Niyo mpamvu natwe dusinziranye imperezo, dusinziranye guca bugufi, dusinziranye kwihana ibyaha, dusinziranye kureka, dusinziranye kubaha umwami Yesu. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Nshuti y'umusaraba mwene data, nicyo gihe cyo gutekereza ku iherezo ryawe, ukamenya ko umwami Yesu azaza. Hari igihe wagushijwe na byinshi ugasinzira rwose bigakunda. Hari igihe wageze mu gahuge, wananijwe na korari cyangwa se n'abayobozi, wananijwe n'abo mukorana mu kazi ntawamenya. Ariko nubwo babasabye nk'abakora nabi, nibabona imirimo yanyu myiza bibatera guhimbaza Data wo mu ijuru. Birumvikana rwose bashobora kugusebya, bashobora kukubeshyera, ariko nubwo bakubeshyera, nibabona imirimo yawe myiza ibatere guhimbaza Data wo mu ijuru. Ingingo zose zibuze zo kukurengera, byibura reka iyo ngingo ikurengere, yo kwera imbuto, yo guhinduka umucyo. 5 b'abapfu baragenda ngo bagiye kumuhanjuza, baragenda barahanjura rwose, barabatuza baragaruka. Ariko bagarutse basanga urugi rwakinzwe. Abantu bamaze imyaka 20 barepeta, bakamara imyaka 20 muri korari, ukaba umaze imyaka 40 mu gishumba. Tekereza kuba ugiye kugaruka ugasanga urugi rurakinzwe. Impamvu niyo ugiye gusanga rwakinzwe, warabimenyereye, uri nyiranzihanejo. Narivuze ngo impamvu niyo ugiye gusanga rwakinzwe, nuko wabimenyereye, uri nyiranzihanejo. Umaze igihe ubeshya Yesu, tukurebera
twagera inyuma tugasanga uri umupasiteri mwiza rwose, tugasanga uri umuririmbyi mwiza nta kibazo, tugasanga uri umudiyakoni mwiza, tugasanga, ariko Yesu agiye kuza, kandi ubwo agiye kuza atunguranye. Yesu ni dadi, Yesu ni papa, nibyo, ariko nubwo ari dadi nubwo ari papa agira prinsipe, agira umurongo ngenderwaho. Ntago upfa kuyinjiramo ari gucyo gusa, hari umwambaro ugomba kuba wambaye, hari n'ifomo ikuranga ugomba kuba wambaye. Abakobwa 10 baraza barakomanga ati dukingurire, twaye tuvuye ku muhanduzi, twaye tuvuye kwihana, twemere dukingurire. Turi babakobwa 5 bamaze igihe kinini barapeta, bamaze igihe kinini bihanganye, bamaze igihe kinini mu murima w'Imana, bamaze igihe kinini muri korari, bamaze igihe kinini mu buhanuzi, bamaze igihe kinini mu bushumba, bamaze igihe kinini dukingurire. Nitwa runaka rwose nyingurira, izina ryanjye bararizi ndi umusitari. Hari ijambo ryane y'ubwo Yesu aravuga ngo nimumve imbere sinigeze kubamenya. Ayiwe, mbega ijambo riteye agahinda, mbega ijambo rigoye kuryumva, mbega ijambo riremereye cyane. Arababwira ngo nimumve imbere sinigeze kubamenya. Ibaze kuba uri pasiteri twubaha, uri bishop twubaha rwose mu mavuta yawe, umaze imyaka 50 mu gakiza, ariko akazakubwira ngo mve imbere sinigeze kukumenya. Abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera kandi babika ibikamba by'ubugingo. Nshuti y'umusaraba mwene data, weho umurikiranye, zirikana ko nubwo umaze imyaka 80 Yesu ataraza kandi ukiri mu gakiza, ariko azaza mu gihe udatekereza, azaza mu gihe utabitekerezaho. Ngo nk'uko iminsi ya Nowa yari iri, ngo niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzamera. Ese wari wasoma Bibiliya wumva ukuntu iminsi ya Nowa yari imeze? Barajyaga, baranwaga, barashingiraga, abantu bari badamaraye mu gihe cye, kubera ko bari barashutswe n'ikintu kimwe. Mu gihe cyabo nta mvura yigeze igwa. Baravuga ngo Nowa witubeshya, iyo mvura izagwa inyuze hehe? Ko maze imyaka 80 ukaba ufite imyaka 20, ngo urimo uravuga ubu, urumva we waza kumugura Nowa? Ndafashirwa cyane. Nowa kufite imyaka 20, njye nkaba mfite imyaka 80, nkaba nsaziye mu gakiza, urumva waza kumugura bigakunda? Ndakuruta tujye tubahugura, dore ko impano zanyu mutaze kuzikontorora. Ayiwe, barakorewe. Ndafashirwa cyane. Reka mbabwire ngo Nowa bakamuca intege, bakamubwira ati ko tumaze imyaka 80 ukaba ufite imyaka 30, tubwira ukuntu waza bakamubwira ati ca bugufi, iyo mpano yawe tukubwira uko ikoreshwa, dore ko mupfa guhubagurika gusa. Hiba twita abantu bapfa guhubagurika gusa, batazi uburyo batwara impano, batazi uburyo bayikoresha. Ariko reka mbabwire, nandura ivugiga ubusa ku musozi, muzadupinga ntimuzatwemera, ariko hari igihe Yesu azaza, kandi naza ngo azarobanura, ngo nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Azarobanura nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene, azibwire ngo iziri iburyo muza wa data ahaye umugisha, iziri ibumoso azitete mumve imbere mwabivume mwe. Ntabwo nigeze kubamenya, nari nshonje, nari ngwaye, nari nambaye ubusa. Reka mbabwize ukuri nshuti bene data, Yesu dukorera ahari, Imana dukorera irahari, ntabwo ari igipindi. Nimubona muri iki gihe byarivanze, byaricanze, n'igihe cya kera niko byari bimeze. Nasomye Bibiliya irambwira ngo hariho ba Bari Yesu. None se Bari Yesu uko avugwa muri Bibiliya, urumva ari uw'uyu munsi? Ni ibya kera, ni ibya kera, ntabwo ari iby'iki gihe. Abashaka kugura impano z'Imana ntabwo ari iby'iki gihe byahereye kera.
ariko hari icyifuzo mfite cy'uko tuzabana mu bwami bw'Imana. Haracyari ibyiringiro y'uko igiti cyatemwe cyakongera kumva amazi, imizi iracyari mu butaka nshuti. ubwo ukiriho Imana ishimwe, ubwo igihumeka Imana ishimwe, haleluya, ubwo ukibasha kumva Imana ishimwe. Nicyo gihe cyo kugandukira Imana, nicyo gihe cyo kugarukira Imana, nicyo gihe cyo kubaha Imana, nicyo gihe cyo kwirinda icyaha n'igisa nacyo, nicyo gihe cyo kubaha umwami, nicyo gihe cyo kumwubahisha. Aba bakobwa 10 ngo bose basinziriye kimwe, ngo kandi bari bafite amatabaza, bose bari abavugabutumwa, bose bari abahanuzi, bari bafite amatabaza. Ariko hari akantu bari batandukaniyeho kitwa ko bamwe n'amavuta bari bafite. Dufite abantu bafite amatabaza batagira amavuta. Aragara kamabwire ibwita amavuta ntabwo ariyo mavuta. Ahubwo mufite amatabaza mwitiranya n'amavuta. Abakobwa 10 bari bafite amatabaza, 5 bonyine nibo bari bafite amavuta mu merezo zabo. Rero muri iyi si y'umuntu abwiriza neza, y'umuntu hanura neza atafite amavuta, ayo ni amatabaza. Izo ni impano z'umwuka wera, naho bihuriye no gukizwa, naho bihuriye n'agakiza. Nigeze kubabwira ko impano n'agakiza bitandukanye, biratandukanye rwose. Umuntu agahanura neza bigasohora, umuntu akabwiriza neza rwose abantu bakihana ari magana ngahe, ariko Yesu yaza gupima agakiza agasanga ni 0. None se uragira ngo makanye ntabwo herutse kugapima, ubwarutse kunyura ku giti cy'umutini ngo ashonje yajya kwegura ibibabi agasanga nta mbuto zirimo n'ibibabi gusa. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Nshuti y'umusaraba mwene data, ni byiza kusenga, ariko usenga ukiranutse, utekereza icyo kintu, uvuga ati nubwo nsenga, nubwo njya kurepeta, nubwo mirimbana buri munsi muri nibature, nubwo ndi kugwana ishyaka ry'uburyo bw'Imana, ariko nekereze ko Yesu azaza kandi azajyana abakirijwe neza. Ubu turi mu rugendo nshuti, turi mu isiganwa, ariko iri siganwa agiye kuzagusiga mu nzira, ahubwo uzasoza amahoro. Nicyo mwifuriza, nanjye mbyifuriza mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire.